Travaturani. Ndaza no kubabwira ibindi bijyanye n'uko guturana. Ariko reka mbanze nsubize ibyasabwe na Knowless. Nuko yavuze mbere yanjye naho nanjye nari mbifite. Urakoze cyane ko nzashaka umwanya nkabatumira tugatarama ndetse twebwe kubera imyaka yacu n'aho tugeze n'ibyo twagiye buri gihe kigira ibyacyo akantu twatangiye kukabona kera mbere y'abo bana. Hanyuma ubwo abantu iyo bataramye barishima ndetse kubera ko katugezeho kera twe dushobora no kugaba ubwo tuzabagabira rero. Hanyuma icyatumye ntura mu Bugesera nkaturana namwe byari ugusubiza ikintu numvise kuva kera bituruka ahantu habiri hano mu Rwanda ubwaho ariko no mu baturanyi. Yavuze ngo ni Umugesera babaga bavuze iki? Ariko ni Umugesera ni nk'igitutsi. Ariko igitutsi kijyanye n'uko natwe twitukaga kuko aha mu Bugesera mu mateka yavuzwe uko hari hateye bahakiraga abantu ngo bajye kugwayo ntabwo hari ahantu ho kuba banza ngo aha harabaye na za tsetse zikarya abantu bakarwara bagapfa. So hari abantu rero mu Rwanda bari bagenewe kuba mu Bugesera ngo bicwe n'indwara ya tsetse. Icyatumye mpatura ni iki rero cyangwa icyatumye hubakwa ibi mwahoze muvuga mwumva byubakwa n'ibindi biracyaza? Impamvu yari ukuvuga ngo mu Rwanda hose nta hantu ho gucira abantu ngo bajye gushirirayo.
Paul Kagame oye! Wapi? Mu kintu abanyabugesera dukizeho cyane muri byinshi harimo n'amajwi agororotse. Sibyo? Ndagira ngo rero turushe waho ngaho n'abanyamugi hano badufashe n'amadrapo yacu. Paul Kagame oye! Siyumva se. Murakoze nyakubahwa chairman umuryango wacu FPR Inkotanyi. Amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jeanne ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Knowless. Ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi niwo mwuga wanjye. Nyakubahwa chairman, kubona aho umuntu ahera n'abasoreza avuga ibigwi byanyu, avuga ibyo mwadukoreye nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi biragoye, ntaho wahera ntaho wasoreza. Ariko nge ndibuka nyuma y'uko muhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 haba ku muryango wa papa n'uwa mama, nasigaranye n'abantu batatu. Hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo, babiri nabo baragenda. Muri abo babiri hari harimo na mama wanjye, nsigarana n'umuntu umwe. Uwo muntu umwe nawe yari mutoya, ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera, ariko afata inshingano zo kurera akana yari asigaranye ariko njyewe. Tuba mu kazi gato cyane, ubuzima buba ikibazo. Hanyuma akajya ashaka uburyo kitwabaho, abona akazi k'ubwarimu aragenda, ariko akabona ahantu kure cyane, bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa cyenda z'ijoro ndetse akagaruka bitinze, nkasigara muri ka kazu. Ako kazu twakitaga ikibahima kubera yuko nyine katurukiraga kuba hanze, nkasigara muri ka kazu. Rero nari mfite akadefu, nagiraga ubwoba, natinyaga ijoro, nkavuga semana yanjye no ibintu bizashobokara. Hanyuma nza gushaka tekniki, ndavuga rero ubu bwoba ntabwo bizashoboka, njyewe ntangiye guhangana n'iri joro n'amanywa, nzajya ndara nsakuza, mbyuke nsakuza, ndirimbira hejuru ku buryo niba ari umugizi wa nabi, niba ari umujura, niba se wenda ari igisimba, kuko narakana gato mvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananjye, cyangwa se umuntu waba yamenya amakuru akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ari mu kazi uko wenyine nanamuhohotera. Ibyo bintu byose nibyiteranya bikumva rwa rusaku biceho, bivuge biti kano kazi kararinzwe. Ibintu narabikoze, tekniki icamo, nta kintu nabaye. Hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza primaire, ndayiga irarangira, ariko mu kurangira tugera kuba cyangwa se none secondaire umuntu arabigenza gute, ibintu byari ibibazo, turi kubunza imitima tugera gute, dusanga mwaduciriye inzira nyakubahwa chairman. Secondaire narayizi irarangira nta giceri mutwishyuriye, ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho, na université nayo ndayiga irarangira. Ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki n'akantu kagenda kaboneka, akantu n'amafaranga nyakubahwa chairman. Noneho hanyuma ntangira kuvuga rero ibintu biri gucamo, akantu kari kuza fine, ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo, nkomeza no mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters cyagishuri. Cyagishuri ndibona ku ishuri ry'abanyamerika riri hano mu Rwanda ryitwa Oklahoma Christian University. Njyayo bankubita ibiciro, nkabona ibyo biciro birahambaye biri hejuru, umuntu umwe arambona avuga se kombona uri ahantu gutya, amafaranga ubwo ntaguteye ubwoba, ndavuga niko bimeze. Arambwira ati rero genda ushake kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga, kubera yuko andi yose asigaye gouvernement y'u Rwanda mubereye umuyobozi nyakubahwa chairman barabirangije barayishyuye. Umubyeyi
hanyuma urugendo rurakomeza nyako wa chairman murumva nababwiye akantu karaboneka nari mfite inzozi nyinshi cyane mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu kuko naravugaga akakazu nakuriyemo gatoya nkeneye inzu nini ku buryo icyumba nzajya mba naryamyemo atari cyo mbyukiramo urwego rwo kwisanzura hanyuma nangira gushaka rero ahantu nagira Kigali nkabona akantu kakabanza gatoya ntago bishoboka ahantu hose nkabona ntago mishibi ndakomeza kwa chairman fatanyije n'umufasha wanjye Clement turamanuka turenga kiriya kiraro gahanga ehe tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita tugera ahantu bita Karumuna ubwo nuko nguko twinjiye Bugesera nuko nguko ninjiye abantu ba Karumuna barahari na Bugesera muri rusange twageze muri uriya musozi yako wacamaye tureba kare akagera wahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane ibintu byo kubasana nyaborongo ntabyo ushobora kubona twese tuvuga naha nta nahandi naha twashakaga nitwaza twenyine amakuru nitwayiherana dushaka abagenzi bacu ba Tom Close ba Platini ba Debe abartiste batandukanye ndetse n'inshuti z'imiryango ko twari twarabonye n'imiryango turaza turubaka ariko muri iyo process nyako wa chairman bana banya Kigali nabo ntago baboroshye na bacane bamwe muri bo ntagari bose bagucinege baratangira bavuga se ririya shyamba mugiyemo muhunze iki mugiye mu ishyamba kwiyahuriramo noneho bakatubwira bati rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije amashyamba mutwemeze mugende mu mashyamba ya za Nyungwe tubabone tubashime tuti mwarakoze cyangwa na Nyungwe niba bana ntoya mwambuke muri bya bihugu by'abaturanyi hirya tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye akizemo ako kantu ntabwo ubura kugira mikikango ariko nyako wa chairman ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu Bugesera ni vision yanyu nuko twizerera muri mwebwe twaravuze tuti twarebye vision mufitiye u Rwanda tureba vision mufitiye buno Bugesera no tukishira tukiganiza tukavuga ariko situvugishije ukuri umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu Bugesera afashe imihanda nyako wacama hano hari abantu baca muri iriya mihanda ya Kahanga baza hani Bugesera bakifotoza bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu Bugesera ukareye ibintu byose kavuga ati ndaguma hano byanze bikunze turahaguma bigenda neza turatura turatekana ariko noneho nyako wacama ikintu mwadukoreye abantu babajene turavuga ngo mwakoroza umuti mwadukoreye umuti mu buryo butabaho tugiye kubona tubona mu buryo butunguranye mwebwe na madam mutubereye abaturanyi b'Ibugesera none ibintu mwabishyize ku rundi rwego nyako wacamane ibintu babantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba mwagiye mu iki byose wajye kumva umuntu araguhamagaye allo wanshati yakabanza niyo kaba 15 kuri 5 ariko nanjye ngatura mu Bugesera ugatibuka amagambo yakubwiye ukambwira umva zamuka mu ijuru rya gasogi naho hari ibibanza n'imiturire Bugesera bwararangiye byari hatari yako wa chairman nkuko nabivuze ntangira n'ukuri nago umuntu yabona ukuntu akomeza ikiganiro biragoye rero muraza gucisha amaso muri aba banyabugesera ikintu muri bibone cyambere igikumwe cyabo kiri tayari bameze gutya ariko naba banyakigaye nuko nguko twebwe nk'ibugesera ndabeshye igikumwe cyacu kimeze gute ni gutya nyako wa chairman itariki ya 15 yaratutindiye sinzi umuntu wayishyizeho ni kure bitabo kuburyo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze kurya kuvuga uti nta wamenya ushobora kuba uri gupita afite aho ngaho ukabona akantu k'agafomu kariho igipfunsi pa ukabura te uri manukiye
uragiye ukagenda utanasezeye abanyabugesera murabizi ko kokageso gucaho batanasezeye atabari ubwa mbere bagakoze ariko nuko nguko turi tayari nyako wa chairman hari igihe uhura n'abantu yakuwa chairman arigiwe uhura n'abantu bakavuga ngo iryo terambere n'iryo Kigali ahandi hose ntari hari nibiki kandi bakuzi gatabwira ariko murabizi ko aho handi hose ari homba kandi babaza ukuri bakabura icyo bavuga za nkwenkwe zabo bakazishyira hirya ukabaho ukuri nyine ukikomereza rero ntago twabona ukuntu tubashimiranya ku ba chairman twatwana twari duto tuba muri twatuzu tudupfubyi tudafite icyerekezo tudafite uwo tubwira tutazi ngo ejo bizacya bimeze gute mwara tureze turakura baratureze turakura tubama abantu bakuru bazima aribo batwibwe kirenze kuri icyo twarashibutse natwe twagize utundi twana twacu ubu ngubu iyo turi kuririmba ntago turirimbishwa n'agahinda turirimbishwa n'ibyishimo ni bamwe mu banyarwanda bato bishimye nta stress bafite kubera yuko babona icyizere mu babyeyi babo mwarakoze cyane nyakubahwa chairman iyo twebwe barayijoro nitwe turibara nitwe tuzi aho tuva naho tugana iyo dutekereje ku bintu byose mwadukoreye tukaba abantu nkabampagaza ahangaha ndimo kuvuga gutya ntarigeze mbona yuko icyo kizere gishoboka twumva tubafitiye umwenda munini n'umwenda tutabona ikintu twishyura n'umwenda udashobora kuvamo gusa nk'abanyarwanda nk'urubyiruko nk'abajene ikintu twabizezanya ko baciye amanyi nuko turi bato batari gito turi bato batari gito kandi ikindi twabizeza nuko aha nahariho hose muzashingura ibirenge muzizere yuko twahateje intambwe niwe intambwe zacu zishingiye muradufite kuri ubu n'ejo n'igihe kizaza ngana ku musozo nyakubahwa chairman aka ni akantu kanjye ariko ndabizi yuko n'abanyabugesera benshi tugahurijeho rwose pe gahunda nirangira mwaruhutse ibintu bimeze neza tukabibabwiye yuko twebwe turi tayari inkoko niyo ngoma ariko ibintu bigenda neza mwabonye mu mwanya mwaruhutse muzagire gutya mudutungure nyakubahwa chairman mudutumire nk'abanyabugesera b'abaturanyi hariya mu rwuri rwanyu kabisa sebyo tuze tuze nyakubahwa chairman dutarame dutaramire ziriya nyambo
twishime you know twinegure mu kinyarwanda niyo haba ibintu nk'ibi habaho no kwinegura tuze twinegure ubuzima bukomeze neza murakoze cyane hanyuma rero turi kumwe FPR oye murabizi mwese yuko FPR ari umuryango w'abanyarwanda wakira bose udaheza ndetse nibigwi byawo bibonwa na buri wese rero ndagira ngo mumfashe namashyi menshi cyane ariko menshi twakire umubyeyi Madame Kabarisa uhagarariye ishyaka rya PL afite byinshi bikomeye yavuga ku muryango wacu amashyi menshi murakoze cyane